Cya mbere nshaka kukubaza, ko natakigukunda, ko ubizi ko nkwanga urunuka, bro, uri kumva? Umeze nk'imbeba yaboze, imaze amezi 5 yaba uraboreye munsi y'intebe imbere yanjye. Niyo nkurebye mba numva nenda kuruka. Wajya umbabarira izi mbwakare z'imbwakazi zose zagusariye, ukazibwira ntizikaze zivuga izina Jessica, Miss Jessica, Jemuba, Madamu Mubaraka. Ubu nsambiraho mbaza iki? Guhera buri kagore kose wagiye mu maguru, ni akagore na kamwe katari kaza kumbwira ngo Jessica, Jessica. Ndabiyamye mwabinyendaro mwe. Ngewe ntabwo ari njye wabyaye Stone, sinamumeneye igisanza, urumva? Ntimukaze kunsambiraho, kuza kuncyanuka. Wowe uri kuza kuntera iseseme. Noneho wowe ibaze kaka, wowe noneho motherfucker, ibaze ko ungana na bashangazi banjye, barumuna ba mama wanjye. Ibaze imbwakazi nkawe, noneho uri kuza kumbwira ngo ukunda Stone. Uri kubimbwira ngewe, uri kundegera. Ndi muganga, ndi dogiteri, ndi polisi, ndi RDB, ndi umusirikare, ndi komanda, ndi umujepe, ndi igiki kumama zenu? Ngiye ko natari n'umuyobozi w'umukuru w'umudugudu, ko nari n'umunyerondo, ubu uri kuza kuntera isesemu mbaza iki? Ngewe ndi kwiratana ibyanjye Imana yamaye, nkiratana chéri wanjye we, urumva? Chéri wanjye arankunda, akunda uturabyo twanjye. Mwa bagore mwe, mujye mwiga kwigirira isuku, mwitakeho indabyo. Chéri wanjye araza akavuga: "Ndi proud ya Miss Jessica, umugore wanjye utatseho indabyo." Nkawe wowe uri kunzana urwo rusura imbere rumeze nk'ipusi yaraye ibungabunga. Wari wakubitana n'inturo saa 12 za mu gitondo, iri kugenda ibungabunga, yabuze n'aho ifata imbeba yaboze. Niko kwangura simana areba. Uri kuza kunzana ayo maso yawe nk'ay'ipusi yaraye ihunahuna ijoro ryose, yabuze n'imbeba yaboze ifata. Uri kuza kuntera isese mu mbaza iki? Ariko naragowe, mutapinge. Jessica yaragowe, nibereye mu rukundo rwanjye. Godfather nawe ibyo azanzanira, mujye mureba ibyo azanzanira Godfather. Nibereye mu rukundo, ndimo ndabyina, ndaserebura. Umugabo wanjye amaze kumbwira amagambo meza. Ubu ngubu ibiryo biramanutse mu nda, ndi kurenzaho agafanta, agakoka gakonje, ndi mu munezero w'igituza, ndi mu tuza n'umutima rya Burahamu we, uri kumva? Mubaraka Jemuba, ndyamye mu gatuza k'ituza. Ngewe mfite umugabo ufite ituza n'umutima. Ibyo wari ubizi? Ibyo wari ubizi ko mfite umugabo ufite ituza n'umutima? Ngaho duha amahoro njye na Umugabo Stone. gahambirwe, gakubitwe n'inkuba, kagwe mu ruzi. Urakikorera imisaraba yose yo mu rimbi ryarangiye ry'inyamirambo. Dore buryimuki. Umva nkubwire, unsimbuke wa murozi, unsimbuke, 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 unsimbuke. None se Nimba Stone inzara wamufashe yarateye, n'ingwate? gahambirwe, gakubitwe n'inkuba. Nimba inzara yarateye muri Kigali, Stone inzara ikaba yamwishe, ukaba wamushukishije ubwo bubyeyi bwawe, urumva? Nawe ubwawe inzara irakwica, ukaza kuboroga ngo urashonje, nkakugurira ibirayi. Iyi mbwakazi ntabwo yaje hano ikavuga ngo yaburaye, nkayigurira ibirayi by'ibihumbi 10. Eh? None ngarutse imbere iza kuntera isese. Wajya Nagira ureka ngo ntapfa, ngira ngo ngutware Stone. Gaswere! Ahubwo nari nanibagiwe ko ndi umudirekita we, nari nabyibagiwe. Manuka, kamanukwe, kagwa ikuzimu, gakubitwe n'inkuba, kararuhinga abazimu b'iwanyu, karindagire, kararucukura imva z'iwanyu zose, ujya abazimu bazo, gahambirwe, gakubitwe n'inkuba. Urambonera indaya we. Nari nibagiwe ko Godfather gangize n'umudirekita. Iyi mbwakazi kamvugisha bingana gutya, ngende umudirekita, ndakumanuye. Nitwa Miss Jessica, Miss Lopez, uri kumva? Jemuba, ntimukazajya muza gutera abantu iseseme. Mutapinga. Mutapinga abashu. Umukobwa wanjye ko ntigeze Urandorera, nibereye mu byishimo. Oya, Ndimereye neza. Uratukanye. Nigenze. Ntabwo ari byiza. Oya, uratukanye, ntabwo ari byiza, nshuti yanjye, mwana wawe. Ibitutsi Uratukanye. ntabwo byari ngombwa. Ntabwo nahise kwanuka. Sha, ni ukuri pe, ntabwo Ongera nshaka yuko uzamure rero twumve. izaguhamagaza. Sha, ni ukuri, ntugatukane. Ako riri ko narushye nk'uriya mugore, ariko Godfrey ugiye kumuzamura. Bigo. Kandi uri director. Ariko se nkubaze, Jessica, ntabwo uba ubona ko ntuza Congress ari kugusaza? Nansaza iki se njyewe? Yansaza njyewe bigakunda? None se, oya, reka mbabazi, iriya foto ni AI? Mwana ntuza. Ii. Congress bari kumusaza, bari kumwiyenzaho. Toni se yakwemera man wowe? Yesu umwami we. Ntiwongere Mutagatifu. gutukana, Jessica, ntiwongere. Ntabwo njye namutuka riri, nimba nanamututsa mbabarire, ntabyo nashakaga. None hanyuma reka nze nibarize Congress. We. Congress. We. Stone muri kumwe? Njyewe nkimara kumenya yuko Jessica yiboneye umukunzi kandi nkumva amateka ya Stone, numvishije ari umugabo nkwiriye pe. Ndangije Agukwiriye mpamagara ate? Stone, ndangije mpamagara Stone kuri pano, ndamubwira nti: "Rwose Stone, maze iminsi numva amateka yawe, reka twigire mu rukundo." Ubu njye na Stone tubirimo. None Jessica arantukira iki? None se uretse gato. Gutukana uneza umugabo wanjye. Uretse gato. Yambujije no Jessica, uretse gutukana. gato, uretse gato. Babara wa Umva rero, mugore we, ubundi uri kuza kumbwira ibyo na Stone, njye ndi uretse gato. muganga. Jessica. Urambaye. Jessica, uretse gato. Jessica, uretse gato. Congress. We. Ngaho hamagara Stone kuri telefone twumve. Telefone ihamagara ni iyi ngiyi iriho, kereka ninzamukira mu yindi. Zamukira mu yindi. Stone, ntusebye, witabe. Ndagukunda. Witabe. Byacitse koko, ubu se koko Uretse Mana gato. yawe. Stone ntabwo yamwitaba. Reka, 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 reka. Uri kumva Stone yakundana na Congress wowe? Reka, Jessica, ibyo Ese kuvuga arabizi. Ntabwo ndi umuntu se? Reka, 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 ntabwo Stone uramuzi erega, nuko Cyane. nuko nyine nuko Stone ahubwo se Yego. yarakwitaba Komana. kuri telefone? Ko yanaje no kuri pano, Godfa. Yahayobera nkuko ayobera ku zindi, ariko se Stone yaraje? Oya, ntabwo yahayobewe. Afite nimero yawe se? Cyane, nanjye mfite Stone iye. Uretse gato, ndabona hano yapostinze, sibyo? Kuri status ya hariho Abantu bamubonye kuri pano ni bande? Uretse gato. Mwandike. Status ya ngiye ndi kureba status ya Stone kuko Ndikumva. afite nimero yanjye mfitiye. Uri Wowe kurota. kuri status ya Stone hariho iki kugira ngo nemere? Oya, rwose ubwo ndi umwana wo kugendera ku bintu by'amastatus? No ndebera, nukindebere, nta kintu kiriho. Ndebera ubonyeho iki, kuko nta nimero yawe agira. Oya, nimero arayifite kandi nkubwira ko iyi ngiyi uri kuvuga kuri WhatsApp. Yego. Reka nkurebere. Ndebera. Ba mu nzira madamu, urashaje, ntabwo yakwiteza hejuru, ni rukukumba wowe. Kazi. Ubu uri kureba Amazina. Ituza n'umutima ndaramu, ugahita urwara umutima ati: "Nanjye nkeneye Stone." Hey, ayibo, muri Ariko comment. Hariho Muri agafoto yambaye umupira w'umweru na Hey, fime. muri comment, muri he mukobe congressman? Si yo foto iriho, si yo foto iriho. Ariko wambwiriye Pucuri akajya muri ntuza, Pucuri ko Pucuri Mutapinge mu mwande we, ntabwo uzi ko nshaka. nsigaye Pucuri mpereza nimba ari Pucuri. aha. Mume gift ni Munzamurire kuko niwe mabukwe. Pucuri Teri sigaye mugeze mwereka ku Oscar Kayanga. Oya Pucu, vayo hano, vayo hano, vayo hano, nkure Jessica hejuru, njyewe nikundane na Stone. Ndakwiyamye. Ahita yanga yikuramo. Wicaye hejuru kuko ntabwo uri Oya. Reka Pucu, nkubwire. ngwino hano. Pucuri ni Uri kumva? umusikama kuri iyi si y'Imana nabonye. Reka, reka. Ndakwiyamye, Pucuri, simbuke. banguka uze. Ariko ubundi Decoyi waje hano, uri kujya hehe? Ubundi wowe uri kujya, ngwino. Pucuri, Uyu ngwino. Mudirekita nakuzamuye, ngwino. Ndetse Ngwino. ese ni Pucuri. we? Uyu Decoyi ni inshuti yanjye. Sheri myutunga, usuze Godfather, usuze Riri, basuza. Tantine yahageze. Tantine yahageze. Basuze sheri. Thank you, tantine. Tantine bari banyiciye kuri Stone pe. Godfather musuze Decoyi, wabasuje. Thank you, Sheri. tantine. Bakanumva Decoyi, ukuntu uvuga uraho? neza. Uraho neza. Amakuru? Thank you. Ni meza. Dore hano umugore yashyukwe ngo akeneye na Mubaraka. Reka nkubwire wa mugore we, ndagatwika Bibiliya y'Imana, ndicaye n'igihe mukobwa waza umwaka ku isi. Uri kumva? Ninjye mugore wazana umwaku ku isi, nkatwika Bibiliya, ndagatwika Bibiliya y'Imana. Kongure ninamenya ngo byonyine wanahunahunye muri comment ze, nzafata telefone ye nkuboroke ahantu hose. Uri kumva? Uzayifata ute se kandi uri kumwe na Mubaraka? Nzafata phone y'umugabo wanjye nyine nkuboroke muri phone ye. Uwo Umugabo nguwo wawe ntawe Stone nzi, se wowe umugabo yapfuye wawe kera, ntawe nzi, ndakwiyana ntuze kunsambiraho. Thank Erega you, Jessica thank afite ubwoba ko ushobora no kumutwara mu baraka, erega wowe. Oya, Ntabwo ndatwara Stone nawe Stone wenyine. yamwemera, Stone se Ndatwara yakwemera. Stone wenyine.